Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom, ndagushuhuje, igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu dusenge, zinduka usenge, byuka usenge. Njye wumva kuri mikoro ndi Mame Benezeri. Reka turirimbe umuririmbyi wa 437 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Turaririmba igitero cya mbere n'inyikirizo gusa, Imana iduha n'umugisha. Aravuga ngo: "Mamavuta Yesu mbone kwaka, mamavuta ndakwinginze, mamavuta Yesu mbone kwaka, mbone kwaka burinde bucya." Haleluya! Turirimbe, turirimbe hozana, tumusingize, wowe Mwami, wowe Mwami mwiza utwara abami, Yesu tugusingize. Turirimbe, turirimbe hozana, tumusingize, wowe Mwami, wowe Mwami mwiza utwara abami, Yesu tugusingize. Turirimbe, turirimbe, turirimbe hozana, tugusingize, wowe Mwami, wowe Mwami mwiza utwara abami, Yesu tugusingize. Amen. Kadusome Matayo igice cya 25, umurongo wa 4 kugera ku wa 6. Amen. Ariko abanyabwenge bo bajyana amavuta mu mperezo zabo hamwe n'amatabaza yabo. Umukwe atinze, bose barahunikira barasinzira. Ariko nijoro mu gicuku habaho urusaku ngo: "Umukwe araje, nimusohoke mumusanganire." Amen. Ariko abanyabwenge bo bajyana amavuta mu mperezo zabo hamwe n'amatabaza yabo. Reka nkubaze: ufite amavuta mu mperezo yawe? Itabaza ryawe riri kwaka cyangwa ryarazimye? Umukwe katinze, urihe? Iyo umukwe katinze, uhagaze he? Ese urasinziriye cyangwa uri maso? Ngo ariko nijoro mu gicuku habaho urusaku rwinshi. Nijoro mu gicuku, ijoro ribaho bakundwa, igicuku kibaho. Buri wese agira ijoro rye, buri wese agira igicuku cye. Ariko icyo nkundira aho honyine niho umukwe aziye, ngo: "Umukwe araje, nimusohoke mumusanganire." Umwami atugirira ubuntu. Abanyabwenge bo bajyanye amavuta mu mperezo yawe. Si uri umunyabwengekazi? Uri umunyabwenge? Haguruka, reka dusenge. Bwira Yesu ngo: "Mpa amavuta, mpa amavuta mu mperezo zanjye." Igitondo wifuza amavuta y'Umwuka Wera w'Imana, amavuta yo gusenga urayakeneye, amavuta y'ijambo urayakeneye, amavuta urayakeneye, amavuta yo kwihangana urayakeneye, ndayakeneye, amavuta yo kumenya kuvuga ukuri, kuvuga ukuri nk'uko kuri turayakeneye, amavuta atubashisha gukiranuka, ibyaha tukabizinukwa turayakeneye, amatabaza yacu akagenda yaka urumuri ruzima adacumba, amavuta mu mpano zacu hakaba harimo amavuta, tutareba bya bindi bicumba, hoya, ahubwo duhaka urumuri ruzima, tubera abandi urumuri aho duciye, tuba urumuri nyakuri, tuba abandi Imana yishimira. Naho ijoro ryatugereraho, ibibazo bikaba byinshi ijoro, ibihe bigahinduka, ibyago bikagwa, imva, ibigeragezo, igicuku kikaniha. Aho nyine niho hagiye kuvamo urusaku ku mukwaje. Aho nyine niho hagiye kuboneka urusaku ko Kirisito aje. Nubwo turi guca mu ijoro, ntiturangare. Nubwo igicuku cyane mu buzima bwacu, ntihagire ikiturangaza. Nubwo intambara n'ibigeragezo byaba byinshi, ntihagire ikiducogoza. Uyu munsi ni kwa kabiri, turasenga. Wisengere muri iri jambo, gira icyo watuye ku buzima bwawe. Bwira Yesu uti: "Yesu, iki gicuku ndi gucamo." Hashobora kuba ari ku manywa, ariko ubuzima bwawe umuntu aburebye akabona buri mu gicuku, akabona buri mu bigeragezo, buri mu ntambara aho. Ariko umucyo w'Imana ujya uturasira tugatabarwa. Umucyo w'Imana ujya uturasira mu mwijima w'icuraburindi, ibyaha aho ngaho, za ngeso zatunaniye aho ngaho, twakwihana, amaraso yose akabidukuraho, tukababarirwa, tukagaruka mu rugo, tukagaruka mu rugo kwa Data, ko amaraso yose aratwoza, akaduhindurira identité, tugasubira kuba abana b'Imana. Yesu yadukoreye ibintu bikomeye. Hareruya! Turirimbe, turirimbe hozana, tugusingize. Amavuta y'Umwuka Wera tuyafite, turaririmba ngo: "Mpa amavuta, Yesu, mbone kwaka. Mpa amavuta, Yesu, mbone gukora ibyo ngomba gukora, ne gupfusha igihe wampaye ubusa, ne kugira abo ndenganya, ne kugira ibyo nirengagiza." Imana idutabare. Mwami Yesu, turagushimiye uyu munsi, urakoze kuwuduha. Uradukanguye kandi udukanguriye ibyiza. Burya iyo turiho tuba turi abakandida b'amasezerano. Biba bigishoboka, Mwami, biba bigikunda, biba bigikunda, biba bicyemera. Mu izina rya Yesu, biba bigishoboka. Mu mperezo zacu dusukiremo amavuta. Mwuka Wera, ongera udusige, ongera utwuzuze, mu izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu, mu gukora kwa Yesu. Tumurikire maso yacu abone, abone, abone mu mwuka, tubone. Ukureho ibyacumbaga, matabaza yacu yake, mu izina rya Yesu. Nubwo turi mu gihe turi kubona ko umukwe atinze, ariko twe kwiciriza ibusamo, twe kwirwanira, twe kwicira inzira. Hagiye tubona amasezerano atinze, aho naho umukwe yaba atinze. Igihe tubona ibihe biri kuduhindukirana tukagira ngo ntuhari, urahari Mwami, urahari Yesu, uri mu buzima bwacu. Habwa icyubahiro Yesu, dukore ku maso, turakwemereye. Hareruya, hareruya! Mwuka Wera twuzure, duhindure, duhinduke, duhindure, duhinduke by'ukuri. Turakwemereye. Umuriro w'Imana udusukura nutunyuremo. Umuriro w'Imana uduhindura nutunyuremo. Wahinduye Petero rero umunyabwoba, arakwihakana Yesu, ariko amaze kuzura Umwuka Wera niho yahamije, arahamya, araguhamya, arakuvuga. Wa wundi waguhakanaga, Umwuka Wera amwuzuye, ibirimo by'umuriro byamwuzuye, byamuciyemo, arabohoka ku bwoba, aho yabashije guhamya. Natwe Mwuka Wera w'Imana twuzure. Mu gicuku turi gucamo, ntidutinde ku gicuku, ahubwo twuzure. Ijoro dufite imbere yacu, ntidutinde ku ijoro, ahubwo twuzure Umwuka Wera. Muri iryo joro dusenge nyine, muri icyo gicuku dushake mu maso hawe. Haleluya! Maze umucyo wawe uturasire, uturasire Mwami. Turagushimiye, icyubahiro ni kibe cyawe. Twakiriye ubu buntu. Urakoze Kirisito, ugize neza, Ntama w'Imana nzima. Izina rye nirihabwe icyubahiro. Uyu munsi uduha umugisha, uyu munsi uturinde, uyu munsi uturebe neza, uyu munsi utwishimire. Izina ryawe nirishyirwe hejuru. Urakoze Mwami w'abami, niwamamare. Uha umugisha umuntu wese wo mu gusenga mu gitondo, tugirire ubuntu Mwami. Oh haleluya! Mwuka Wera ukore mu buzima bwacu, duhinduke, duhinduke, izina rya Yesu ryamamare. Asante Papa, uri mwiza Yesu, kandi ubereye mwiza abagutegereje. Tubashije gutegereza umukoro wo gutegereza, amavuta yo gutegereza Imana, twe kwirwanira no kwicira inzira, bitwuzure. Haleluya! Urakoze Yesu, himbazwa Yesu, amamara Yesu. Amen.